Mbese ubwo ni ukuvuga ngo ako karimbo wagahimbye ari uko umugore yamaze kumujyana? Bari bamujyanye. Kandi namuhimbiye n'indirimbo n'ubukwe bwe narabutashye. Watashye n'ubukwe bw'umugore bamujyanye? Yego. Baranasezerana? Ntabwo se banumiye bakamitwara 50. Nuko ubwonko bwanjye ariko indirimbo ndayiranditse narabutashye. Masindi hariya. Bagutwarira umugore ujya no mu mbaga? Bamitwara 50 na tike zo tike itabariweho. Ubwo rero ubwo ni ukuvuga ngo ubwo nawe nabura uwo yakundaga nibwo azamenya ko uri muzima. Nibwo azamenya ko buriya Evasi bamwita Evasi. Nawe igihe umugabo azamuhereza nk'urushyi nibwo azamenya ko ndi muzima. N'undi wese ba Morini ese ubundi yakwangiraga iki? Umugore wawe yakwangiye iki? Ngo ndi umuhutu. Yari umututsi. Yari umututsi. None se singa iyo upfuye n'umuntu inka ntabwo uba umupfuye ubuhutu. Kimenyesha inka zawe iwe. Ukunda sinkibabariza umutwe igihe kitari gito twamaze dukundana nari naramwihebeye none warampemukiye sinzongera kwiyanduza kunibyinire muzika. Nasezeye ku by'urukundo sinkibabariza umutwe igihe kitari gito twamaze dukundana nari naramwihebeye none warampemukiye sinzongera kwiyanduza kanibyinire muzika. Wewe ukiri hanze winjire hakiri kare niba n'imyanya yashize byina iyo muzika twivaneho stress turi mu kunyeganyega byanze bikunze ndahabashekeje. Iki gihugu ntuyemo abashinga amategeko nimwongera kwicara muzashyireho itegeko uwubabaje undi mu rukundo uwo bajye bamuhana wenda nakiyanura bakansubiza mu murwa. Iki gihugu ntuyemo abashinga amategeko nimwongera kwicara muzashyireho itegeko uwubabaje undi mu rukundo uwo bajye bamuhana wenda nakiyanduza bakansubiza mu murwa. Wewe ukiri hanze winjire hakiri kare n'uyu mwanya yashize abyina iyo muzika twivaneho stress turi mu kunyeganyega byanze bikunze ndahava mbashekeje. Polisi zinaha abo mujye mubafata batwiriye imitima basiga ibitimatima ubu twambara siripa twirukanye apa abagiraga uburiri twirarira mu kabare. Polisi zinaha abo mujye mubafata batwiriye imitima basiga ibitimatima ubu twambara siripa twirukanye apa abagiraga uburiri twirarira mu kabare. Wewe ukiri hanze winjire hakiri kare niba n'imyanya yashize byina iyo muzika twivaneho stress turi mu kunyeganyega byanze bikunze ndahava mbashekeje. Abavuga ko nasaze misemo kubihorera utaranigwa agaramye agira ngo riri hasaha. Ko nasaze mbisemo kubihorera burya agahinda k'inkoko kamenywa n'inyiti itoyemo utaranigwa agaramye agira ngo riri hafi aha nubura uwo wakundaga inosa nzaba muzima. Icyo nicyo cyaga nicyo nari nibagiwe. N'ubundi aragufasha ngo nubura uwo wakundaga inosa nzaba muzima. Wowe se undi warasaze? Aravuga ngo kubera yuko ngo nagize gute ngo inosa ngo kubera ko natarongora ngo inosa ngo ntago nuzuye ariko uwo nakundaga naramubuze. Nawe nubura uwo wakundaga nibwo uzamenya ko inosa ari muzima. Nibwo uzagira stress. Mbese ubwo nicyo washatse gusobanura? Icyo nwaze gusobanura aho ngaho. Ngo nubura uwo wakundaga bazamenya ko uri muzima. Bazamenya ko ndi muzima. Mbese ubu bakubara nk'umusazi. Ubwo ni ukuvuga ngo kugira ngo bakubare babone kuri muzima, nuko nabo bazabanza bakabura abo bakundaga. Abavuga ko nasaze misemo kubihorera, utaranirwa agaramye agira ngo riri hafi aha. Nasiri ku kamera wapi? Ahubwo danda kuyanga. Abavuga ko nasaze misemo kubihorera, utaranirwa agaramye agira ngo riri hafi aha. Bagira ngo ijuru riri hafi, abatari banirwa bagaramye. Kizaba cyo ntaho kijyana kubwira icecekere, burya inyoni y'inyabugingo itora kuwahigaga. Sawuli yanze Dawidi atazi uwo ari we, none Dawidi arimitswe uwamuhigaga arimuwe. Icyo uzaba cyo ntaho kijyana kubwira icecekere, burya inyoni y'inyabugingo itora kuwayihigaga. Sawuli yanze Dawidi atazi neza uwo ari we, none Dawidi arimitswe uwamuhigaga arimuwe. Yewe Dawidi we igusubire mu murwa, ubu niwe utahiwe kuyobora Isiraheli. Ya ntwari yaguhigaga bayirambitse nonaha, n'Imana yakwimitse ntawuzaza kukwimura. Yewe Dawidi we isubirire mu murwa, ubu niwe utahiwe kuyobora Isiraheli. Ya ntwari yaguhigaga bayirambitse nonaha, n'Imana yakwimitse ntawuzaza kukwimura. Urwango yakwangaga rutomoka ku itabaro, ngo Sawuli yishe ibihumbi Dawidi ibihumbagiza. Sawuli agerageza ko mwica yamurashije gatatu, uwimitse n'amavuta ntiyemerwa n'amacumu. Urwango yamwangaga rukomoka ku itabaro, ngo Sawuli yishe ibihumbi Dawidi ibihumbagiza. Sawuli agerageza ko mwica yamuhujije gatatu, uwimitse n'amavuta ntiyemerwa n'amacumu. Yesu uwimitswe n'amavuta ntiyimurwa n'amacumu. Yewe Dawidi we isubirire mu murwa, ubu niwe utahiwe kuyobora Isiraheli. Ya ntwari yaguhigaga bayirambitse nonaha, n'Imana yakwimitse ntawuzaza kukwimura. Imana y'amasezerano. Sawuli yaza kumvira ibyo Imana yamutegetse, umwimereki yasize ntaba yaramwivuganye. Wowe ushidikanya utazabigerageza, twe dukorera Imana ivuga, Imana y'amasezerano. Sawuli yaza kumvira ibyo Imana yamutegetse, umwimereki yasize ntaba yaramwivuganye. Yewe Dawidi we isubirire mu murwa, ubu niwe utahiwe kuyobora Isirayeli. Intwari yaguhigaga bayirambitse nonaha, n'Imana yakwimitse ntawuzaza kukwimura. Ntawuzi Dawidi. Dawidi ntawamwimura, Imana yamwimitse. Uwimitswe n'amavuta ntago yimurwa n'amacumu. Ntago babyemera ko nahageze rwose. Nze agana ndagafata neza.